Yes, abanyarwanda kazi nagira ngo umugire n'aba bantu bajyaga bavuga ngo Jessica za mipango ngo umudigi ngo bizagenda bite naravuga ati kujya muri gym ntaga ari byo bijyana umudigi twebwe kuva na kera twari dufite umwitozo ngorora mubiri dukora ushobora gutuma n'ubundi uwo mudigi ugenda ni ibintu byoroshye cyane so nagira ngo mbereke ko umuzigo wangezeho arabashuti banje mfite mu bushinwa twadusanzwe n'uburi dukorana imyitozo ngorora mubiri cyangwa se ngorora ngingo kuva na kera ndetse n'abandi bashuti banje batuye mu Butaliyani b'abapadiri twagiye dukorana mu myitozo ngorora mubiri murabizi twebwe nk'abantu bakuriye kwa Carlosi Padri Carlos yasize adusigiye umurage uretse kwenda gye nari ntangiye kuba ikigwari aka kantu kagenda kantanga imbere ariko ubu ngubu ndagira ngo mbereke imizigo ko yangeze ku kamera bari gerageze kurure njya nkabibonye dore bahe kabande mbereke original made from China ni from China reba hano hatazagira umuntu kubwira ngo Jessica izo mipango ngo yagize ngo ibintu ngo byo muri za Hong Kong ngo ibintu ngo bivuye ngo hehe ngo Turkiya no from China izinkweto zifite na kempau yazo kempau ni imyenda twambara so no kuvuga ngo ubu ngubu kazi inenda kwanza tugiye gutangira gukora icyo bita umwitozo ngorora mubiri utumbagize indi kagenda burundu so nkaitanza hanga hanone kubera ko nagiye nkora imikino myinshi cyane ndetse hari n'igihe cyari kigiye kugera nanjye ngo mbimwe mu bamonko reba hano izi nkweto ntazo ni zimwe mu nkweto z'abamonko ikintu nkunda kubabwira buri munsi ibyo utazi urabaza genda ugugoringe izi nkweto nutazisanga mu bahungu basanzwe n'ubundi bakina imikino ngorora mubiri cyangwa se ngorora ngingo ikomeye cyane uze kuza kuba ngo Jessica izo mipango ibintu uvuga urabeshye ubu ngubu sasa gahunda ni yayindi umwaka wa 2024 nkuko twa twaratangiye dusezeranya abantu yuko tugiye kwirukana ikitwa umudigi kazi menda kwanza bana natwe